Ijuru we, ijuru rirahari, bene data, abera, abera. Fatikanye n'ubwira. Ijuru we, ijuru rirahari, bene data, abera, abera tuzaritahamo. Ijuru we, ijuru rirahari, bene data, abera, abera tuzaritahamo. Nimuze, nimuze dutarame, tubwirane amakuru y'urugendo rw'Isiyoni, azahuriramo n'abera. Nimuze, nimuze dutarame, tubwirane amakuru y'urugendo rw'Isiyoni, tuzahuriramo n'abera. Ijuru we, ijuru rirahari, bene data, abera, abera tuzaritahamo. Ijuru we, ijuru rirahari, bene data, abera, abera tuzaritahamo. We nimuze, nimuze dutarame, tubwirane amakuru y'urugendo rw'Isiyoni, tuzahuriramo n'abera. Haleluya! Haleluya. Ndavuga ibintu bitanu mu magambo yihuse. Ngenda kwogera ebigambo bitano mu bwangu. Ndabanza gushima Imana. Nasooka kwebaza Katonda. Haleluya! Amen. Munyikirize cyane. Haleluya! Amen. Ndashima Imana kuko ari Imana nziza ibihe byose. Nebaza Katonda nti Katonda omulungi ebiseera byonna. Ndashima Imana ko ikiranuka Nebaza Katonda nti byose. mwesigwa eri ebyo byakola byonna. Ibyo Imana ikora byose, haba mu ijuru, haba mu isi, haba munsi y'isi, irakiranuka. Katonda byakola mu ggulu, mu nsi, wonna wonna mwesigwa. Ibihererwa icubahiro. Aweebwa ekitiibwa. Ndashima Imana kuko ari nyembaraga. Nebaza Katonda nti w'amaanyi. Imbaraga zayo zirenze uko dutekereza. Amaanyi ge gasukiridde ebyo bye tulowooza. Munyemerere tuzamure amaboko duheze Imana yacu icyubahiro. Tuzikirize twanike emikono gyaffe tuwe Katonda ekitiibwa. Imana ishimwe cyane. Katonda yeebazibwe. Cya kabiri, Ekyokubiri, ndagira ngo menyeshe abantu bose bari hano turi kumwe, njagadde ntegeeza abantu bonna abali wano be tuli nabo, dufite umukutano hano iwacu. Tulina olukuŋŋaana wano ewaffe. Mukomere Imana amashyi. Mukubire Katonda engalo. Kuva tugeze hano i Kampala, Okuva bwe twatuukira wano e Kampala, ntabwo ngiye kubaha ubuhamya wenda sigenda umwanya bawa wabwo bujulizi, uhari. Budde we buli. Twateguranye ibiterane bitatu na madamu. Twateekateeka conference za mirundi esatu ne mukyala wange. Iterane cya mbere cyari cy'iminsi 7 mu rugo. Ah, olukuŋŋaana olusooka lwali lwa nnaku 7 ewaka. Dutumira abavugabutumwa. Ne tuyita ababuulizi. Umunsi umwe agahagarikira, Olunaku olumu nembeera programa, undi munsi agahagarikira, olunaku olulala ye n'akulembera service. Umuvugabutumwa tukamuheza umwanya munini akaganira ijambo ry'Imana. Omubuulizi ne tumuwa obudde obuwanvu n'anyumya ekigambo. Dukora bijya bikorwa byose muza mukora mu biterane. Ne tukola ebikolwa byonna bye mukola mu Ikindi lukuŋŋaana. cyari cy'amasaha 24. Olukuŋŋaana olulala lwali lwa ssaawa 24. Abenshi hano twakibanye. Abasinga wano twali wamu. Ikindi cyari cy'iminsi 2. Olukuŋŋaana olulala lwali lwa nnaku 2. Ariko uyu munsi wa none, Naye olunaku olwaleero, turi mu giterane tutagiye mu inama na madamu. tuli mu lukuŋŋaana lwe tutaateesaako ne mukyala wange. Wenyine yateguwe n'Imana. Ye yekka lwe yateekateeka ne Katonda. Baradutumira twese. Ne batuyita ffenna. None tukiri Nate we tuli wano. Ndagira ngo munyumve cyane kandi neza. Njagala mumpulire nnyo ate bulungi. Mwese abari hano, Mwenna abali wano, n'abazakomeza kugaruka, n'abagenda osigala nga mukomawo, n'abandi bataje bazaza, N'abo abataze abagenda okujja Ntimubabwire oluvannyuma. ko dufite ikiriyo hano. Temubagamba nti tulina okukungubaga wano. Mugende mubwira abantu ko dufite umukutano. Mugende nga mugamba abantu nti tulina olukuŋŋaana. Kandi umuntu wese uza hano, Ate omuntu yenna anajja wano, ntaze aje mu kiriyo, ate tajja ng'azze mu kukungubaga, aze aje mu mukutano. Wabula ajje Kandi ng'azze ibyo mu bintu lukuŋŋaana. byombi biratandukanye. Ebintu ebyo ebibiri bya njawulo. Ibikorerwa mu kiriyo n'ibikorerwa mu giterane, ku mukutano, Ebikolebwa mu lukuŋŋaana n'ebikolebwa mu kukungubaga ni ibintu bitandukanye. bintu bya njawulo. Nuva mu rugo uje ku kiriyo, Bw'ova ewaka ng'ozze kukungubaga, urakora ibitandukanye n'ibyo turi. Genda kola ebyenjawulo n'ebyo bye tuli mukola. Ariko mu by'ukuri nuva mu rugo uje ku mukutano, Naye bw'onaava ewaka ng'ozze mu lukuŋŋaana, ibizakorerwa muri uno mukutano zose bisa n'umukutano, ebigenda okukolebwa mu lukuŋŋaana luno ebifaanagana ng'olukuŋŋaana, ntabwo bizokubangamira. tebigenda kuyisa bubi. Turabyumvishije? Tuwulidde. Imana ibahe umugisha. Katonda abawe omukisa. Icya gatatu. Ekyokusatu. Ndagira ngo mbabwire ko ibi bintu turimo ntabwo ari iby'abantu. Njagala bagamba nti bino ebintu bye tulimu si by'abantu. Sinobasha guhagarara hano kubw'imbaraga nkomora mu basita no mu basinzira mvukamo, Siyinza kuyimirira wano ku lw'amaanyi ge nzija mu basiita n'abasinziira wenva napfushije umugore. nga nfiiriddwako omukyala. Ntabwo bizoshoboka. Tekisoboka. Ariko Naye ndagira ngo mbabwire ko ibi njagala bagamba nti bino twari tumaze amezi 4 tuziteguye, tubadde tumaze emyezi 4 nga tubyeteekateekedde, ariko nta makuru dufite y'Imana. naye nga tetulina amawulire gamala. Imana iradutegura neza pe. Katonda n'atutegeka bulungi Kugeza uyu munsi turimo. okutuusa olunaku olwaleero. Nibajije nicaye hano, Neebuuziza nga ntudde awo, ndibaza ngo ese umuntu wombana ndiko ndira mpandizwa n'uko umugore yansize yotangara? Neebuuza nti omuntu bw'andaba nga nkaaba Icya kabiri nibajije, Ekyokubiri, umuntu wobona mbaye mbyina nkavuza ipendo, omuntu umugore wandaba wanje nga yagiye nzina, mu ijuru, yotangara? ng'omukazi wange agenze mu ggulu, omuntu oyo ayinza Siko okwewuunya. muranyusha ibyo bintu biri ukuntu bitandukanye. Bintu ebyo bibiri bya njawulo. Muzi icyatumye ntekereza gutyo? Omanye ekindetedde okulowooza bw'etyo? Kuwa gatanu nari mfite anniversaire. Ku lwokutaano nalina Benshi mwarabibonye. birthday oba anniversary. Noneho ndeba ukuntu nishimiye anniversaire yanje hano ku isi hano. Naye ndaba engeri gye nsanyukidde Abantu benshi birthday wano ku baranyandikira, nsi. abandi banyohereza impano, abandi Ne bampandikira ne bansindikira gifts. Ntekereza ukuntu madamu Nyahumure Gentille ari mu ijuru. Ne ndowooza engeri omukyala wange Nyahummule bw'ali mu ggulu. Mwumve gukomparinga, guhuza ibyo bintu, kunezererwa anniversaire ya hano mu isi Okusanyukira birthday ya wano ku nsi no kunezererwa anniversaire yo mu ijuru. n'okusanyukira birthday ey'omu ggulu. Ndagira ngo mbabwire, umuntu uzobona mpandira, ntukikange, nzoba mpandira kubera ko Omuntu agenda okundaba nga nkaaba teweewuunya, Ariko kubanga omukazi nubona andeseewo. mpaye mbyina, Naye bw'olaba nga nzina, nkavuza ipendo, ngatanga haleluya, ne shoutinga naho hallelujah, ntibikagukange, n'ebyo nzaba tebikwewuunyisa. mbanserebura anniversaire y'umugore wanje mu bwami. Ndiba ndi mu kucelebratinga birthday ya mukazi wange mu ggulu. Niyo mpamvu aka karirimbo kajemo kavuga ngo ni ukuri ijuru rirahari. Ensonga lwaki akayimba ako kabadde kanzizeemu. Tuzamura amaboko. Tuwanike emikono gyaffe. Haleluya. Amen. Cya kane. Ekyokuna. Ngiye gusoza. Enda kumaliriza. Ndagira ngo mbabwire ko duhumuritse. Njagala bagamba nti tuli bagumu pe. ddala. Kandi ntabwo ari jewe njyenyine uhumuritse. Ate si nze nzekka omugumu. Abantu benshi barahumuritse. Abantu abasinga bagumu. Abo twabashije kuvugana, Abo be twayogeddeko nabo, abo twabashije kubonana, abo be twalabaganye, namwe ubwanyu ndabizi ko muhumuritse. Nammwe nga mmwe kimanyi nti Kandi mugumye. n'umuntu mu by'ukuri utarahumurika, Ate n'omuntu atanaba kuguma, ahumurike. agumire ddala. Mfite impamvu nyinshi zitumye mpumurika, Nina ensonga nyingi ezindeetedde okuguma, ariko impamvu ya mbere nayo iruta izindi zose, naye ensonga esookera ddala esingira endala zonna, Ni ukuri, nuko ndashidikanya nyaho muri mu ijuru. Amen. Siwakanya nti mukyala wange ali mu ggulu. Mpora nza mbwira abantu igihe cyinshi, ŋŋamba abantu ekiseera ekisinga, ababwira ngo ibi tuzo tuvuga turi abavugabutumwa ntabwo ari imigani y'Abanyamurenge. Ne mbagamba nti bino bye twogera nga tuli babuulizi si ngero ez'Abanyamulenge. Ntabwo ari inkuru z'imbarirano. Si mawulire. Iwacu no mu ijuru. Waffe mu ggulu. Amen. Amen. Ntabwo ari igipindi cy'uko turi kukiriya. Si nti just tuli wano twazze kukungubaga. Ntabwo ari amagambo y'abazungu. Si na bigambo by'abazungu. Iwacu ni mu ijuru. Ewaffe mu ggulu. Aho ngaho iwacu, awo ewaffe, apana mu Kajembwe kuko ariho mvuka. Nga si mu Kajembwe wenzaalibwa. Nyahumure ntabwo ari mu Kajembwe. Nyahumure si mu Kajembwe. Nta nubwo ari kwa Masata aho avuka. Si naawo wazaalibwa. Nyahumure ari mu ijuru. Ali mu ggulu. Ngicyo ikinteye guhumurika. Ekyo kye kindeetedde okuguma. Icya kabiri, ekyokubiri, mu gitondo nibwo nabwiye abana ko mama wabo adahari. Ku makya bwe nagambye abaana nti mama waabwe taliiwo. Bagira émotion, bararira. Ne bakaaba. Naje ndarira. Nange nenkaaba. Charmante, umukobwa wanje mukuru, omuwala wange omukulu, first born, aranyegamiza, ashira umutwe wanje mu gituza ce. N'ateeka omutwe gwange mu kifuba kye. Arampanagura. N'ansangula. Arambwira ngo sinshaka kubona ubaye urira, papa. N'aŋŋamba nti saagala kulaba ng'okaaba. Amen. Amen. Nuko icyo ni ikindi naco mu by'ukuri candemye umutima. Ekyo nakyo kirala kyaŋŋumiza. Ndavuga ngo ndi kumwe n'umukozi w'Imana. Neŋŋamba nti n'omuweereza wa Kandi Katonda. Nabimusezeranyije. Ate namusuubiza. Namubwiye ngo amusore. Namugambye nti nsonyiwa. Ntabwo nsubira kure. Sigenda kuddamu kukaaba. Icya gatatu kinkomeje, ekyokusatu, abantu benshi twavuganye ku matelefone, abantu abasinga betwogedde ku masimu, abantu benshi twavuganye turebana, abantu betwogedde nga tulaba, abanyandikiye amamesaje, bampandiikidde messages, bambwiye ngo turabizi kuko uri umukristo, baŋŋambye nti tukimanyi oli mulokole, ngo kandi ngo hari abantu benshi nti ate waliwo abantu ngo bangi wabwiye amagambo ngo menshi bewagamba muri iki ebigambo gihe, ebingi mu kiseera kino nga ngo ntabwo kyolimu, tukwihanganisha ngo nk'umuntu udakijijwe. Nti tetugenda kugumya ng'omuntu atali mulokole. Noneho hariho n'abanyibukije n'aho navuze amagambo menshi aremereye. Eriyo n'abanzijukiza we nayogera ebigambo Ndavuga ngo ebingi eby'amaanyi. ntuhumurika kuri uno munsi. Ne ŋŋamba nti bwe mba sigumye ku lunaku luno, Reka mpindukirire abapasiteri. Ankyukire abasumba. Noba mpinduye ubusa kwizera kwanje. Mba okukkiriza kwange mba nkufudde. Bya bitaramo byose twahuye byo guhumuriza abandi, ngafata mikorofone nkababwira enkuŋŋaana zonna ze twasisinkaniramu nenkwata akazindalo ne kungubagirako abooluganda, Nkwiye kubibabwira na hano uno munsi. Ne wano nyina obikola nembagamba. Ejo bundi twari kwa Reverend Paul. Juzi twali owa Reverend Paul. Turasirimba izuya, nashyize muhira ndoga kubera icumu. Netuzina netuuka. Twagira ngo twari twishimiye kubera ko ise wa Paul yapfuye. Mulowooza twali tusanyuse nti taata wa Paul yali afudde? Twari twishimiye kuko mu ijuru ari iwacu. Twali tusanyuse nti muggulu waffe. Byaduteye kubyina wa munsi. Ekyatuleetera okuzina ku lunaku, N'uyu munsi nicyo tugitera kubyina. Ekankati kye kituleetera okuzina. Ntabwo nahagaze iwanyu mu biriyo by'iwanyu Saayimirira mu kukungubaga kwewammwe ngo mbabwire amakuru asa nko kubashusha mu mitima, ngo muse nkaho mushusha. Mbagambe amawulire agabakyamula mu mitima. Hakika imbere y'Imana mu ijuru hariho. Mazima ndi maaso ga Katonda, eggulu gye riri. Tuzamura amaboko. Tuwanike emikono gyaffe. Haleluya. Amen. Nubwo umubiri wanje wogeraho ukikanga, omubiri gwange ne gutuukaawo ne gwekanga, ariko ntiwogeraho wonyibagiza ko mu ijuru hariho. Naye tegusobola kuneerabiza nti eggulu gye Niyo riri. mpamvu nasomye rino jambo. Yensonga lwaki nasomye ekigambo kino. Aya makuru Yesu yabwiye abigishwa biwe, amawulire gano Yesu ge yagamba abayigirizibwaho, umusitari umwe woroheje, essuula emu yokka, olunyiriri lumu lwokka, mwizere Imana. N'abagamba nti mukkirize Katonda. Ukuntu ureka kwizera Imana kubera ko madamu yagiye kwa Mana. Nyinza okuleka okwesiga Katonda olwokuba nti mukyala wange agenze eri Katonda. Yemwe, uku kwizera kwacu kurashize kubera ko madamu yatashe. Okukkiriza kwaffe kuweddewo olwokuba nti mukyala agenze. Uku kwizera kwanyu kwarashize wa munsi mwapfushije ba bandi. Okukkiriza kwammwe tekwaggwawo luli olunaku lwe mwafiirwako bali bonna. Mwizere Imana. Mukkirize Katonda. Dukomere Imana amashyi menshi. Tukubire Katonda engalo. Icyanyuma, Ekisembayo, wenda umwanya uzaboneka wo gutanga ubuhamya. Olunaku Ndagira ngo mbashimire mwese. Njagala kubeebaza mwenna. Nta zina ry'umuntu mvuga. Sigenda kwogera linnya lya muntu. Bene wacu mwese muri aha muri iki kibanza, Bannaffe mwenna abali mu kifo kino, mwagize neza. Mwakoze bulungi. Imana ibahe umugisha. Katonda abawe omukisa. Pe. Katonda abawe omukisa. Guhera abari epfo ntari kubona, Abali wansi bonna betali mu kulaba, abari epfo ntari kubona, side eyo, abahagaze iriya ruguru ntari kubona, abayimiridde eri ekyengulu, abo turi kumwe hano muri tente mpaya mbona, abali wano maaso gange mu tenti, abasaza bacu biriwe hano, abakadde baffe abasibye kandi wano, batuganirije ibintu byiza. Ate batunyumiza ebintu ebirungi ddala. Bavandimwe, mwakoze ikintu ciza. Abooluganda, mwakoze ekintu Abe ekirungi. nubwo ntosubira kubashimira Ne mba sizeemu kuba uko mungana mwese, mwenna nga bwe mu mwenkana, byubahiro byanyu, mu bitiibwa byammwe, mu mazina yanyu, mu mannya gammwe, mu mirimo yanyu, mu mirimu gyammwe, mu byo mukora, mu ebyo bye mukola ko byonna, mungana. Bwe mutyo mwenkana. Ijambo rimwe gusa nubasaba. Ekigambo kimu kyokka kye nnyinza obbasaba. Imana ibaheze umugisha. Katonda abawe omukisa. Kandi muzahore kutyo. Ate musigale nga bwe muti. Ndashimira abaturanyi banje Neebaza baneyiba bange bose uko bangana. Bonna nga bwe benkana. Bamwe kuva nijoro hano twarabanye, Abamu kuva jjo ekiro twabadde abandi nabo, twabanye mu gitondo, abalala tubadde nabo ku makya, n'ubundi turacyari kumwe nabo, ne kaakati tukyali nabo, habe n'abari hano mu mazu turi kumwe nabo. N'abali wano mu mayumba tukyali nabo. Tugira abaturanyi beza pe. Tulina baneyiba abalungi. Imana ibampera umugisha. Katonda abampeera omukisa. Nari navuze ko nza gushimira abanyeshuri bigana n'abana banje, mwababonye baje muri uniforme, Nabadde ngambye ngenda kwebaza ariko mu abaana kanya b'essomero gatoya basubiye ku ishuri. Bazze mu uniform naye bazzeeyo Bari kusomero. bazanye n'abarimu babo, Badde bazze n'abasomesa baabwe, ariko nabo Imana ibampera umugisha. Naye nabo Katonda abampeera omukisa. Dukomeze tube muri uno mukutano, Tusigale nga tuli mu lukuŋŋaana luno tuzageza umunsi uzoshira, okutuusa olunaku olukuŋŋaana lunaggwerawo, kandi twishimire mu Mwami. Ate tusanyukire mu Katonda. Muve mu kinjiro, dutaramire Yesu. Tukuŋŋaanire Katonda. Nico, muve mu kinjiro, Muvemu ebyo ebirala byonna, dutarame nka kabari muri Nyarukuta. Tukuŋŋaane nga bali mu lukuŋŋaana olunene, conference enene. Kandi niko kuri. Ate ge mazima. Imana ibampera umugisha. Katonda abampeera omukisa. Ibindi birenze ibi tuzakomeza tubivugane. Ebisinga bino tujja sigala nga tubyogerako.